Muraho cyane murakomeye murakaza neza kuri chaîne yanjye ngiye nifani kubatanze hano tuvuga ku bintu byinshi bitandukanye ariko umunsi tuje kuvuga ku kintu cyerekeranye n'imisatsi ku bantu banzi rero murabona nahinduye style ibi bintu ufite mu mutwe ni giye wabyisutse ni mubarire ntimuze kubyitaho so ndaza no kubabwira impamvu nabyisutse noneho nukuvuga ngo ku bantu abantu munzi munkurikirana murabizi ko twinjiye mu rugendo rwo gutereka imisatsi nukuvuga ngo nakoze ubushakashatsi bwose bushoboka nkuko nabivuze ubushize nshyira ibintu ku murongo ibintu byose tuzaba tuvuga ahangaha abantu bafite imisatsi miremire bahuriyeho ibi ngibi rero uyu munsi igiye kubabwira amabanga 5 ntago ari rimwe ni amabanga 5 aba bantu bose abirabura bose bafite imisatsi miremire cyane ibintu bakora kandi nanjye ubwanjye narabyumvishe koko numva ibyo bintu ni sawa nukuvuga ngo rero mbere yuko ntangira ndagira ngo mbwire abantu bose tugiye kujyana muri uru rugendo rwo gutereka imisatsi ntazagira umuntu n'umwe uguca intege nukuvuga ngo nimba ushaka gutereka imisatsi ukaburi kubivugana n'undi muntu ngo ibyo bintu ngo maze imyaka 10 mbikora n'umusatsi wanjye ntiwigeze unakura bigera ahangaha mubwira ati okay ibyo birakureba nyine wikomereze ntihazagira umuntu uguca intege ubwo rero twagiye ibanga rya mbere abantu bose bafite imisatsi miremire bahuriraho ikintu cyitwa kudahora bikora mu misatsi kudahora wikora mu misatsi kwikora mu misatsi mu misatsi yawe igihe cyose ni ibintu bica umusatsi cyane ibi bintu ndabizi neza kuko ngewe byambagaho kenshi cyane iyo nabaga ndi mu rugo ndi kureba nka filime nakundaga kuba ndi gukora hano hantu inyuma ngira kubera ko imisatsi yanjye ikunda kuba yafatanye ngatangira uziko hari igihe cyageraga nkaba mfite uruhara hano inyuma kubera gukomeza nshaka guca utwo dusatsi tuba twafatanye hano harangira nkajya ahangaha ibintu rero byo kwikora mu misatsi ni ibintu bibi cyane icyambere bituma ukuri kwikora mu musatsi uri gukuramo amavuta y'umusatsi wawe kandi umusatsi wacu ukunda kwigumanira amavuta yawo ubwo rero uri kuyakuramo ikindi nyine umusatsi wacu ntago ubukomeye ku buryo ukuri gukuramo buryo uzarebe hano nyuma nuzaba wikoze cyane mu misatsi uzarebe hano nyuma uzabona hari udusatsi twacitse ubu uri kwica imisatsi yawe kwikora mu musatsi rero tubigabanye bishoka byose nuko ngo icyo cyari cyambere ngiye kubicamo nihuta ikintu cya kabiri ni kwambara igitambaro mu mutwe ibi bintu ni ibintu byiza cyane kuzihe mpamvu nuko ngo ikintu cya mbere iyo umusatsi wacu ukora amavuta yawo nyine nkuko nababwiye bya bintu byo mu maso ukuntu uruhu rwacu rukora amavuta na hano runo ruhu rwacu rwo mu mutwe narwo rukora nyine hari amavuta asohokamo ayo mavuta rero mbese ni nko kugaburira umusatsi ayo mavuta bari kugaburira umusatsi ku buryo nyine umusatsi wawe ukura hari n'andi mavuta uba ugomba gushyiramo noneho rero umusatsi wacu urabikunda ko ya mavuta yawo yose agumamo nuko ngo iyo uri hanze ufite imisatsi bisanzwe umuyaga urimo urajya mu misatsi yawe izuba cyangwa niyo waba uri mu rugo ariko nyine iyo miyaga uko wenda wegamye gutya uri gukuraho amavuta igihe cyose niyo mpamvu iyo wambaye igitambaro mu mutwe ya mavuta aguma mu misatsi aguma hahandi ntago uba uri murayakuramo nk'iyo ugiye kuryama wakagombye igihe cyose kwambara igitambaro ibi bintu ni ibintu bari abantu bose bahuriyeho igihe cyose ari mu rugo afite imisatsi idasutse sometimes n'uyisutse yambara igitambaro mu mutwe igihe cyose utagiye gusohoka cyangwa utagiye gukora ikintu gituma nyine werekana imisatsi yawe jya wambara igitambaro mu mutwe ikindi kintu cya kabiri bituma ni bya bintu byo kudakora mu musatsi narimvuze mbere iyo wambaye igitambaro mu mutwe ntago wirirwa ugenda ngo urimo urakora mu mutwe ibyo rero nanone bikaza kuza gutuma imisatsi yawe idacika uba cyambaye mu mutwe ntukore mu mutwe nibyo ngibyo kandi nayo amavuta koko akagumamo ni byiza cyane rero igitambaro ndabizi gora twambaye igitambaro mu mutwe surtout nk'abatwe abantu b'abagore ufite umugabo gora wambaye urutambaro mu mutwe ariko hari ibitambaro byiza cyane bimeze nk'ingofero wambara mu mutwe kikaba nta kibazo kirakeye niyo umugabo yaba harukaza kwikiraho
ka makeup yambara icyo gitambaro uba umeze neza kandi nta nubwo anyways nyine ukore uko uzabishaka, nimubishaka muzatubwire kuri iriya shop tubazanira ibyo bitambaro by'amagofero byiza byiza cyane ku buryo nyine wazajya ubyambara. Gusa nyine ubu ngubu wahita utangira ukajya wambara igitambaro ufite ibyiza, bya bitambaro binyerera ku manywa. Ni byiza kuba ari cyo wakoresha, ariko icyo ari cyo cyose kugira ngo uproteje imisatsi yawe ni byiza cyane. Ibyo ngicyo rero cyari cya kabiri. Noneho ikintu cya gatatu cy'ingenzi nanone cyane, kwisokoza igihe ufite umusatsi wawe wafatanye. Ibi bintu narabikoze igihe kinini, nuko ngo abantu iryo banga bararifite ryo ko adashobora kwisokoza umusatsi w'ugifatanye. Nukuvuga ngo urabona nka kwa kundi umara guhambura hakirimo amabu, harya ni amabu sinzi ukuntu ni amabu, ubundi nyine umusatsi wawe hano wafatanye ubundi ugafata igisokozo ukagerageza nyine kugira ngo usokoze. Ntago biriya bintu twakagombye kubikora. Ni nayo mpamvu akenshi dukunda guca umusatsi wacu turi gukora iki kintu. Wakwibaza rero ati se noneho nabigenzane. Hari amavuta yitwa Demera, mu gifaransa yitwa Demera, mu cyongereza yitwa hariya yitwa ngo iki mu cyongereza nabyibagiwe, ariko amavuta nyine nzayabereka. Ndayafite amavuta menshi nyine yo gukora ibyo bintu. Ni ukuvuga ngo ufite imisatsi yawe iba yafatanye, ayo mavuta ikintu akora ni ukuza agafatanura ya misatsi, utiriwe ushyiramo imbaraga nyinshi. Uyashyira mu mutwe ubundi ugasokoza, utiriwe ushyiramo imbaraga nyinshi. Ya mavuta aba deja yamaze gufatanura imisatsi yawe. Nzayibereka aya mavuta nzayabereka kuko hari menshi cyane atandukanye, ariko hari ayo kubirabura adakora ibyo bintu avuga ko akora, hari ayo naguze ntagire ikintu amarira, ariko hari n'ayandi n'abantu n'abakobwa hano bakoresha kandi meza cyane akora ibyo bintu. Ayo mavuta rero nzayabereka kugira ngo umusatsi wawe, naravuze ati aya mavuta yo nza kuyamenya kera, ntabwo umusatsi wanjye waba warapfuye kuri akuntu wapfuye, kubera ko igihe cyose nahamburaga umusatsi wanjye ahubwo narawicaga kurushaho kubera ukuntu wabaga warafatanye. Icyo ngicyo rero ni ikintu cy'ingenzi. Ndatekereza cyari cya kane. Ikintu rero cya gatanu, harya cyari cya gatanu cyangwa cyari cya kane, ni ukuvuga ngo ikintu nagiraga ngo nkurikize aha ngaha ni ikintu kimeze nk'icyo maze kuvuga. Ni ukuvuga ngo gusokoza umusatsi wawe wumagaye. Iki kintu nacyo ni ikintu cyane cy'ingenzi kuri bari abantu bafite imisatsi miremire bakora. Ntago ajya asokoza umusatsi we wumagaye. Hari ukuntu niyo waba utamaze guhambura nyine kwa kundi ubyutse mu gitondo, wajya gusokoza ukumva igisokozo ntago kiri gucamo neza, cyangwa kikajya gicamo ariko kivuga ngo nyine uko uri kubibona ko umusatsi wawe wumagaye. Ushobora kuba wanashyizemo amavuta n'ubundi, ariko ukabibona ko umusatsi wawe wumagaye. Ibi ngibi rero wakagombye gushyiramo utuzi mu musatsi wawe mbere yo kuwusokoza kuriya, kuko nuwusokoza kuriya wumagaye uracika. Twese turabizi yuko iyo umusatsi wumagaye uracika. Niyo mpamvu rero utakagombye kuwusokoza wumagaye kuriya, wakabanje gushyiramo utuzi cyangwa mo kimwe. Hari aya mavuta reka nyashyiranga, aya mavuta ni meza cyane. Iyo uyashyize mu musatsi wawe ufite wumagaye, umusatsi wawe utumera nkaho ushyizemo amazi, bihita bikorohera cyane kugira ngo usokoze. Ntago aya mavuta atandukanye na biriya amaze kuvuga mbere. Ntago ushobora guhora ufata ari amavuta yo gukuramo amabu ngo abe ari ushyira mu mutwe wawe igihe cyose. Ntago ari byiza namba, ahubwo ni ukuba ubishoboye wagira ari amavuta yandi ku ruhande nyine ushyira mu musatsi wawe agatamera nkaho urimo amazi, ukaba wawusokoza bisanzwe. Noneho cyangwa ukaba washyiramo amazi mbere yo gusokoza umusatsi wumagaye. Icyo kintu nizere ko twacyumvikanyeho kandi gitandukanye na kiramvuze mbere, kuko ndi kubivuga nkumva wagira ngo nshobora kuba ndi kuvuga ibintu bimwe kandi ntago ari ibintu bimwe. Kiranavuze mbere ni igihe umusatsi wawe wafatanye, uba ugomba gushyiramo icyo kintu bita Demera. Iyo Demera igafatanura wa musatsi. Mu gihe nufata aya mavuta mvuze ya kabiri, ntago ari ayo gufatanura umusatsi, ahubwo nayo kuworoshya
kugira ngo ube wawusokoza nta kibazo. Nizere ko ibyo byumvikana. Ikintu cya nyuma rero ugiye kuvuga ni iki ngiki, ni ibi bisuko byanjye. Ibanga rikomeye cyane abantu bose bafite imisatsi miremire bahuriraho ni uko mu minsi ya mbere yo gutereka imisatsi yabo bose basukaga ibintu binini cyane. Ni ukuvuga ngo ntabwo ibi bintu nsutse ari binini cyane kubera ko umusatsi wanjye ni mukeya, byananiye kugira ngo mfate uruntu runini, ariko ni ukuvuga ngo niba bigushobokeye tangira usuke ibintu binini cyane. Njye nabonye ndi gukora mu bushakashatsi, nabonye nk'abakobwa bagera nko muri 15 bose mu myaka 2 ya mbere bari gutereka umusatsi bakoraga style imwe yonyine, akayimarana byumweru 2, ibiboro binini gutya biryamye nibyo bisukaga, akabimara n'ibyumweru 2, byumweru 2 bikavaho. Akoga mu mutwe, agakora ibintu byose nzabereka nyuma, shampoo wakagombye gukoresha, après shampoo, amavuta yo mu mutwe, byose nzabibereka kuri channel ntimugire ikibazo. Niyo mpamvu wakagombye guhita ukora subscribe kugira ngo utazacikwa. Gusa nyine no kuba ngo agakora ibyo bintu byose ubundi akongera agasubizamo ya style. Uri kumva riko ngo ibintu basuka ibintu binini kubera iki? Icyambere, iyo uhambuye birakorohera, umusatsi wawe nta gucika. Urabona yandamuka ngo uyu ukoze uturasta twatundi dutoya, kubihambura no gusokoza niho umusatsi wawe wose ucikira. Umusatsi wose wari warakujije muri icyo gihe umaze usutse, naho ngaho ucikira wose. No mpamvu imisatsi yacu itagikura. Rero ku bantu bashaka kujyana mu rugendo nanjye, utangire kwishyiramo yuko ugiye kujya usuka ibintu binini bishoboka kugira ngo uze kubihambura neza, uze gusokoza neza nyuma. Ibintu byose tuzadukoresha ninjya guhambura, ibintu byose nzakoresha byose nzabibereka hano. Amavuta nzakoresha, ibyo bintu nzashyiramo kugira ngo umusatsi ureke gufatana, byose nzabibereka ntugire ikibazo. Ubwo rero icyo kintu ni ingenzi cyane. Umva, nizere yuko ngize ikintu mbungura uyu munsi, kuko ibi bintu iyo nza kuba nari mbizi imbere mfite umusatsi mwinshi ubu ngubu, ariko ubwo nabimenye twagiye. Bikwaga ibi bintu rero nibyo nashaka kubabwira uyu munsi. Aya mabanga mbabwije ukuri ko abakobwa bose cyangwa abagore bose nabonye bafite imisatsi miremire bose bakora ibi bintu maze kuvuga. Ubwo rero mwakoze cyane gukurikirana iyi video, kandi mwakoze cyane. Twageze ku 2,000, mukore share ku bashuti banyu nabo bifuza imisatsi barebe iyi video. Ndabashimira cyane kuba mukomeje kunshyigikira. Mugire icyumweru cyiza. Uyu munsi ni ku cyumweru, bazayireba atari ku cyumweru. Mugire umunsi mwiza cyangwa ijoro ryiza, naho ubutaha.